none nagiye buriya nabonye Shatani ku Gisenyi. Uti wamubonye uti? Nabonye abantu bangana batya bose bambaye ubusa ku Gisenyi. Genera mwiboneye na kamarade pasiteri turashwara turata kandi ngo twambaye amasuti. Abana bacu bashiriye niho baba. Nabonye Shatani hehe. Nabonye abakobwa bamwe inzoga bambaye aleluya urabyumva ibyo bari bambaye n'abasore bambaye iki. Kamarade niwe wanjyanye uyu munsi anyihanira giruki Yesu ashimwe. Bambaye usintebe ku ntebe hari n'udusaza burya n'abasaza agiye byaranantanganye. Umuntu w'umusaza yiyambura ubusa agasa nabi akabuno karagiye akada karagiye ariko nawe akajya hehe yarashwa ntago ari nagiye nambaye isuti barambwira abana b'iwanyu bati warakosheje nta muntu ujya hariya yambaye isuti. Ubundi wambara iki? None natekereza akaguru kanjye, natekereza inkovu ziri ku maguru, natekereza akadakaje katagisubiramo, nakoze siporo, nakoze pompaje kanze kagize gate nariyakiriye ikintu cyitwa YouTube. Mbega we aleluya online turarya amafara turarya amadolari nimba twema amanyarwanda tuzarya. Aleluya komera Yesu mbaye ndacece nivamo nanze kwivamo ariko ndariwe bara online ndashima online. Wowe uraseka ugataha nta n'igihumbi ugize ute ariko abantu bavuga ariko mbega mutama abarundi abanyarwanda bavuga igifaransa bati fata amatu ariko mubwire dati ko nabuhanga nta Shatani uririmo habamo Yesu. Ngaho soma harundi yibikiye inyuma ye baziranye araza kumutwakira haguruka muza kwibona Imana ikumugisha bose. Haleluya haleluya amen. Yesu amashi reka dusenge. Data mu izina rya Yesu tuguhaye icyubahiro turagushimira ko kagoroba keza abari ubwoko bwawe bwateraniye mu nzu y'iterwa yawe. Turagushimira mwungeri mwiza ko baje gukora umurimo wawe. Turagushimira korari, turagushimira bitanze bakaza aha byose uduhana umugisha. Nongeye guhagarara imbere ubwoko bwawe tugana natwe icyo dushakaho mwami ukitukoresha. Reka umwuka wawe rero udutegeka kandi abari utuyobora mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Nta mashyi. Reka mbabwira hariho ibintu mutajya mwubaha. Yesu ashimwe. Mujye mwubaha umuntu uhagaze. Oya zana haga urashira yo kuyahisha. Yesu ashimwe. Amen. Ikintu cya mbere iyo umuntu ahagaze ahangaha amaso abahanze umuntu nk'amaso. Mwese amaso igihumba bareba zamuka cyangwa uhagaze ahangaha ntugire ngo biba byoroheje. Nubona umuntu ahagaze jya uti ahagarariye Imana bivuze ikirere icyo mvuga n'Imana ikivuze. Komera Yesu. Ubundusha amashuri ubundusha background ariko Imana yaranyemeye guhagarara hehe. Ugomba kumva ibyo mvuga kaba umeze ute ugomba kunyumva akakanya n'akange n'Imana. Abantu bangahe ndabaramutsa mwese Kayonza mu izina rya Yesu. Nkunda abanyakayonza nabo barankunda tumaranye imyaka 20 n'iyindi. Burya imyaka 24 umuntu abakuze yarabyaye yaranacuze kuko nibuka kuza kwanye kwa Kayonza natangiye 99 nari umusore sinari namenya imvi mu bwanwa no mu mutwe. Ngenda nkura ibintu bihinduka ijwi rigahinduka rero burya umuntu anigizwa ari umusore akongera karini gashaje giruki. Haleluya. Pastor Karisiti n'ubwa gatatu revelation yose nabara nta rindi ranyakira ariko Kayonza uko nibuka. Ndashima Imana kandi yuko mpagaze hanga. Ndashima Imana abakozi b'Imana kuva kuri Pastor Karisiti wanyakiriye
uwo niwe mbaza gushimira. Yesu ashimwe. Aranyakira inshuro 3, yanyakira ari ku muhanda, none ari hariya muri kadasitire hirya. Yesu ashimwe. Atuye hafi ya Muhazi. Ibintu bigenda bihinduka. Ndashima Imana, baranyakira n'umudamu we n'inshuti zanjye n'abana babo, baranyakira bakamfata neza. Narose, neretswe, nakoze ibintu byose nabibura. Ubu ndabarora. Komera Yesu mu mashyi. Ni byinshi rero tubanye igihe kirekire, ndakubwira ngo kuva mu 2009 none atangiye kuza muri Vivante ya. Ariko ubu ni za Vivante nzijyamo, nzi hari akabuga ndayizi cyane, ngeze kuvuga ubutumwa umugabo witwa Gashagazi. Haleluya. Nitororizim. Ndashima Imana rero. Ashima Imana aba pastor abandi bakozi b'Imana bakorana. Reverend wabo ni inshuti yanjye, ndamuzi Kigali cyane nubwo atanzi. Burigaga abantu bahuga ikitubuza amahoro ni ukutamenya urwego rwawe ukoreramo. Gira utya, hari uba gusumbye ntumumenye ariko akagira ate akakumenya. None se ubunyakubahwa aranzi? Wowe arakuzi? Perezida arakuzi Kagame? Ninda zaga tuvuga ko nindazi. Je nanzi nituranahuza amaso. Ubwo se Pastor Strato namubona ndamuzi ariko we ntagize ate. Komera Yesu mu mashyi. Ubu yamenye byarangiye. Yagize ate? Yamenye, ubagiye kuba yamenye, twaganiriye. Ndashima Imana umukozi w'Imana mugasa twarakoranye ahantu mu biterane twavuze. Yigeze kutwigisha intego 3 zo gusenga. Intego zingahe? Narabyanditse na n'uyu munsi wa none. Intego ya mbere impamvu, ariko kubwire vuga abantu bararutana. Yarigishije ndaceceka ngo vuga karane, nari byihore icyo gihe. Ongera ukomere Yesu mu mashyi. Abo ni abagabo b'Imana bakoreye umurimo w'Imana muri iki gihugu, bakoreye umurimo w'Imana hanze, n'abandi bakozi b'Imana. Intego zingahe? Ati nimugapfe gusenga. Hari intego, hari impamvu n'ibindi ntazi n'ibingahe. Injagira nyangareba muri agenda nimugasa bivuze muri bari mu 2000 icyo gihe. Haleluya. Ntabwo twari twamera imvi, ariko aba ni abagabo b'Abapentekote bavuze ubutumwa kera, bitwaga ba Mungu mwemwe, buzuye umwuka wera ntawe ubasunitse. Buzuye umwuka wera bagatinya icyaha, wagikora bakaguhanura. Ubu dusigaye duhanura ugiye Amerika. Imana iravuze, impanuka igutunguye. Imana iravuze, warupfuye. Imana iravuze. Ibyo ni ibintu tekinike, ni ubuhanuzi bwitwa teke. Amashyi ya Yesu. Umuntu yujuje inzu ya miliyoni 60, miliyoni 100, uramanura uti numva niyo wamubwira uti ikintu gikora gitange wayatanga, sibyo ra? Ariko bari abahungu nabo barabatekanitse kandi muzabareka. Umuntu kumbira turapfa. Icyo yagusaba wakigira uteye. Ndakubwira ukuri, abantu bahindura ubuhanuzi babakanje kuko ntimujya munatanga murarushye. Nimuzi gutanga mufite kuko kumaze kwijambo ry'Imana barakiretse babageze bateye babakanze. Baracecetse kuko harimo abahanuza, harimo abanabi. Haleluya. Bigeze gukura umutima umugore arangije ararira, Imana yanjye yadibanuye miliyoni 1,200,000. Umupasiteri ati ubundi kutayatangaga atoya, ati baranganze ngo ngiye gupfa. Arangije arabahamagara bakuraye. Abahungu bayamukanye Rusizi. Yesu ashimwe. Kaze mbaho ijambo mutahe. Nitwa Nzamwitandura umukozi w'Imana, ndi intumwa. Sinavuga ngo by'umugore n'abana byo ngibyo ndabifite kubera ko ni nabenshi. Amen. Haleluya. Amen. Byari byose nyine ari izina naza, ariko ubundi Kayonza nyine nka Revelation nka Pastor Butare azi ko madamu namwise marayika ubu ngubu. Oya, no mu cyumwe, no mu myaka nk'itatu ishize namwise irindi ryitwa Kizubazuba. Niba ufite ishyari nawe umugore wawe umwita izina. Umwita iki? Umwita Nyirahabimana niwe wamubyaye. Ise yamwise Nyirahabimana nawe hindura umwita irindi. Nabyo Pastor Kariseti. Yesu ashimwe. Amen. Mwite nde?
marayika genda mwise marayika kera n'ejo bundi mpindura kizubazuba n'ubu ushobora ahangaha kuhakura izina ntari mwita ni uburenganzira bwanjye n'utita umugore wawe izina urita nde naramwemeye imyaka 36 abana barahari 10 n'abuzukuru baraje ubwo rero namwise izina mwite nde ngite nde n'icyaha se harimo dayimoni ubundi Yesu ashimwe mu bintu bigomba gukundwa akazi abakozi Imana turakundwa iryo ni ihame ejo pastor Karisiti yaravuze ngo madamu ngo niba rishimye niba rishushu sinzi izina mwise ariko niba nashimye naryo ni igifaransa simbizi haleluya ati sheni wanjye haleluya ariko ratari ibintu bijya bisa nanjye naramubwiye ariko wanyisize papa rebero wahibuka ahita nibura baby boy baby day sinakwita basi nuko mbayo ntibimutera ishyari ndabizi mupfa kugira ishyari gusa gusa haleluya baby day abadamu ntabwo bazi kuvuga yavuze aciye ibintu avuga ngo urabizi ngo sinzi ukuntu babyita ariko numve papa runaka yakabya umutware ni mubite ba baby ki ndashima n'Imana inshuti zanjye za Revelation mugire mutya mwese Revelation mugire mutya haleluya ba pastor Jore badamu pastor Butare n'undi mugabo wabyibushye w'inshuti yanjye haleluya ariko reka mbabwire jewe mu gitwese twabaye bamwe murumva neza u Rwanda rurimo Imana ya Abraham kubera biratera ubwo abantu bo mu nta cyaro kikibaho mwese muzi kwambara mwese muzi gusa neza mwambara made in Rwanda murabeye uravuga iki Rwanda ni igihugu gusa utagikunze n'akazi ki ariko muri n'igihugu cyiza ndababwira ngo ejo bundi nari mu kintu gitwa muri convention center muri convention iki none ni cya kivu kizenguruka nabonye ukuntu abanyarwanda bashaka Imana ndavuga ububyutse bwaje ibi bintu bavuye kuvuga ngo ububyutse bugiye kuza buraje je nabibonye hano habiri mbibonye aha nabibonye ejo bundi muri convention uti kubera iki ukuntu abantu bavuye mu Bufaransa mu Bubiligi kwisi hose baza hari nabonye Imana iyo burabizi ngo nkunda bankunda bashaka umwete bazagira bate ibyo ni hamwe bya bibiri nkunda bankunda bashaka umwete bazakora iki twayibonye Imana rero ndababwira ngo Imana iranje muri iki gihugu n'uwitegure icya kabiri wiyeze icya gatatu uve mu byaha urabizi ivangavanga ryo muri ibi bihe nabyo byaranantamye takuva kuva n'umurokore ejo wabaye undi tubarura ahangaha uramya ejo tugusanze kuri Kambuca ubareka Kambuca ugafata ibyitwa ngo ni ntuza ndayibagiwe ibyo bintu mwabiretse utazabona Imana irera kandi abayikurikirana bagomba kuba bera Yesu ashimwe natangiye ubu ngubu rero ngiye kwigisha kubera ko ndabizinze kuvuga n'ubu Imana yampaye ndavuga ni Kigali ndavuga nahendagira ne ntabwo wambuza rero Yesu yampaye ururimi nzi kuvuga urenda tugataha tutageze mu gikorwa cyiza kandi hari undi muvuga butumwa kandi ndataha ndasubira i Kigali ntabwo njya ndarakangahe ngo njya kureba kizuba kiri kandi wowe izuba n'abandi abadamu banakura vuba ujya kubona ukabona aragenda arya nese urajya ati ku muhanda uragera ryaratuwendeje nuko babaye nabonye n'umuhungu wanjye witwa umukozi w'Imana witwa Kamarade inshuti yanjye namubonye ari umusore nawe yarabyibushye yagize ate nawe yaje ino ni inshuti yanjye kuva Kabuga Vivante Ruhengeri ntuza Yesu ashimwe Zion Temple ajyana ku Gisenyi bukeye maze kuvuga ku Gisenyi mbwirije kuri Zion mamaze icyumweru ajyana ku musenyi wo ku Gisenyi tubona Shatani tusanga yone nagiye buriya nabonye Shatani ku Gisenyi uti wamubonye uti nabonye abantu bangana batya bose bambaye ubusa ku Gisenyi genera mwiboneye na Kamarade pasiteri turashwara turata kandi ngo twambaye amasuti
abana bacu bashiriye he? Niho baba. Nabonye satani hehe? Nabonye aho abakobwa bamwe inzoga bambaye, aleluya, urabyumva ibyo bari bambaye, n'abasore bambaye iki? Kamarade niwe wanjyanye, uyu munsi anyihanira, gira urye. Yesu ashimwe. Bambaye ubusa intebe ku ntebe, hari n'udusaza, burya n'abasaza igihe byaranantangaje. Umuntu w'umusaza yiyambura ubusa agasa nabi, akabuno karagiye, akada karagiye, ariko nawe akajya hehe? Yarashwa. Ntago ari nagiye nambaye isuti, barambwira abana b'iwanjye bati warakosheje, nta muntu ujya hariya yambaye isuti. Ubundi wambara iki? None natekereza akaguru kanjye, natekereza inkovu ziri ku maguru, natekereza akada kanjye katagisubiramo, nakoze siporo, nakoze pompaje, kanze kagize gate, nariyakiriye gira iki. Ntago nzasubira hehe? Kamarani, pastor, ntuzongere kunsubiza kurya injyana ahandi. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ejo mu nyumvugo mbirekeye aho. Ejo nabigisha ijambo ryitwa kugira urwibutso imbere y'iki? Ndabibigisha. Turi ku isi iyi dutuye ifite ibibazo, ifite ibyiza n'ibibi, kandi byose tugomba kubyitegura ko tugomba kubijyamo. Ariko mbibutse ikintu, hari igihe kigera utagishoboye guhamagara amafaranga ngo akwitane, udashobora guhamagara inshuti yawe ngo ugukize, hagasigara byonyine gusa Imana yonyine. Ariyo Mana yaremye ijuru n'iki? Yonyine. Nta yindi watakira, nta kindi wahamagara ngo kikumve keretse Imana yonyine. Ndabibigisha icyango icyiza muri urubyiruko. Hari urubyiruko ahangaha rwinshi, iyo uza kumenya kugendana n'Imana utangiye iki gihe, ukazagira imyaka yawe, amateka yawe azaba yarahindutse. Icyo ni ikintu nzi, ngendeye mu Mana imyaka 35 si mike, ariko mbonye Imana ikora ibikomeye, mbonye Imana ntayitagukura ngo ibiri aho yakugeza, ariko ufite urwibutso. Nta kintu kibi nko kuba mu nzu y'Imana, nta kintu ukorera Imana. Bisubiremo, nta kintu kibi nko kuba mu nzu y'Imana. Narababwiye ejo narababwiye ntabwo tukigishwa Maraki 3, biteye n'isoni. Fata Maraki 3 ukaba wamenye ko ari kimwe cy'iki. Ibyo ngibyo buri muntu wese Maraki 3 nawe nugikizwa arayizi, ariko ntubikore ukabyihora, bakakubwira kimwe cy'icumi ntugitanye ukaba mu rusengero gusa. Reka mbabwire, igihe kizagera. Ndimo kera twajyaga turirimba ngutakambire Yesu nabakwihakane, aleluya. Nababwiye urwibutso, mbabwira urwibutso rw'umugabo witwa Hezekiya, wafashe imfizi 1000 akagitangaho igitambo n'intama 7,000 hiki. Yari umuntu nkatwe Hezekiya, yari umunyabyaha nkatwe, yagiraga intege nke nkatwe, ariko igihe kigeze afata ibyo bitambo by'inka 1000 n'amapfizi 1000 y'inka, ntabwo murabona n'igihumbi, n'intama 7,000 h'ibitambo. Bukeye ngo ntabwo byigeze kubaho keretse ku ngoma ya Salomo mwene nde. Ongera ukomereze umashyi. Umugabo witwa Salomo mwene Dawudi niwe wakoze icyo gikorwa. Nawe amaze kugikora, Imana iramubaza iti okay, ukuntu ushimishije nsaba icyo ushaka giguhe. Ndate mpubwenge ndabuguhaye, n'ubutunzi n'ubuki ndabiguhaye, mu bakubanjirije n'abazaguheruka ntawe uzahwana nawe. Icya kabiri, nuguma no kunyuba ukagendana nanjye nzakongera kurama. Kuko kurya kurama biterwa n'iki? Yesu ashimwe. Nyuma Hezekiya ararwara ngo yenda gupfa. Umuhanuzi Yesaya tugiye gupfa itegure, arongera yerekeye ivuri, yibutse Imana. Yibutse iki? Yaravuze ngo wibuke Imana, ibi nigeze kubikora. Imana irebye mu madosiye yayo isanga koko yarabikoze, iti niyo byukoze byose nkongeye imyaka 15 yo kugira gute. Murumva neza? Reka mubwire cy'urwibutso imbere y'iki? Hezekiya niwe wongeze imyaka 15.
umugabo witwa Tabisi niwe wongezwe n'imyaka, yapfuye. Umugore yapfuye yarangije Imana byarangiye, bari abagiye gushingura. Imana iramuzura kubera ko yibukije iki? Abantu ngo bari baraho bazamuraga ibintu yagize ate? Yabakoreye. Gira utyo, gira urwibutso imbere y'iki? Turi ku isi tuyivaho, turi ku isi tuyicamo. None amara imyaka 100 uzaba uri expired. Turi ku isi gukorera Imana. Yesu ati dore ndaza vuba, nzanye iki? Nagorora umuntu wese byagize ate? None koze bigeze gukora kugira ngo gukora ibintu byo kugenda ucyango nibyo wakoze. Iyi mirimo wakoze yo yinokeza mu byo wakoreye Imana, mu byo wakoreye iki? Yesu ashimwe. Hari ijambo ritubwira ngo namwe muzakorera Uwiteka Imana yanyu nayo izabaha umugisha. Ibyo ni hamwe. Ariko reka dusome ijambo riranga muri Luka igice cya 7. Reka babwire, twaje mu rusengero gukorera iki? N'ibyacu. Ndasoma amagambo 2. Nindangiza ndakira umuvugabutumwa. Mu kanya ndataha i Kigali. Yesu ashimwe. Amina. Haleluya. Amina. Umugabo witwa Yesu, urabizi hari dayimoni zateye itorero, ariko cyane cyane ziza cyane muri iki gihugu. Zibabwira ngo abapasiteri batunzwe n'amatungo. Ngo mbega iyo batangiye mu kuvuga amafaranga, wenda habaye fundraising nk'irahangaha, amafaranga yacu abapasiteri barya amaturo yacu. Icyaka kabiri tuyariye nine hano, Bibiliya irabitwemerera. Bibiliya igira ite? Bibiliya ikora iki? Niyemera ko turya amaturo, kuko pastor wawe natarya ituro ryawe ntabwo uzatera imbere. Azagusabira umugisha se, azajya avuga ati Mana uramuzi, atuce hirya hariya nawe umurebeho gake. Ariko uzi ikintu cyitwa ituro ku mupasiteri? Kandi cya kabiri Jesse ndabona Yesu ashimwe cyane. Ni byiza ko abakozi b'Imana barya amaturo. Niba atarya amaturo yawe nta terambere nta mugisha uzagira. Ibi mbikubwiye, jya ugerageza uyamuhe, jya ugerageza kimwe cy'icu, jya ugerageza. Kubera iki? Nibwo bwibutse imbere y'iki? Y'Imana. Wibuke umugore w'umushene mu kazi wari umukire, ariko umukire amenya kubukoreshereza iki? Amenya umupasiteri witwa Gerisa w'umukene, aramumenya, aramwubaha mu bakinizo hejuru. Arangije agiye gutaha aramuhanurira ati urabizi, undi ati ngiye kuguhanurira. Undi ati umwaka utangiye iki gihe uzaba ukica umwana w'umuhungu. Burya hari ikintu pastor ashobora kugusabira cyakuvuyemo ariko ari kutanza amakiri. Gira ucyo abanyamaturo mwe baranze. Yesu ashimwe. Tuzayarya i Kigali no mu cyaro no muri Amerika no basiga baya. Ariko hari ibintu byaje vubaga, ikintu cyitwa YouTube. Mbega we, haleluya. Online turarya amafaranga, turarya amadolari. Nimba twema amanyarwanda tuzarya. Haleluya, komera Yesu mu mayi. Ndacece. Nivamo nanze kwivamo. Ariko ndariye we bara online, ndashima online. Wowe uraseka ugataha nta n'igihumbi ugize ute? Ariko abantu bavuga ariko mbega mutama abarundi abanyarwanda bavuga igifaransa bati fata amatu. Ariko mubwire dati ko nabuhanga nta shatani uririmo, habamo Yesu. Ngaho soma habamo undi naramubonye. Niba utaramubona n'akazi kawe. Hari umukecuru avuye Canada aranzanira amakanada ari 100 ngahe gusa kuko yambonye hehe. Komanda gushima online we, Yesu washyize online muri iki gihe. Kwizera mwana ko mwari mwaratwishije inzara honora. Oh no, mu bintu nongeye kwishimira nishimiye iki? Ngaho soma igice cya 7 umurongo wa 2. Abo murasi ndi butinde mubwiraga, ndababwira ngo Yesu yari afite abagore bakoraga umurimo wo gutanga. Nongere mubwire nzamwita magaza. None singitinya kubera ono.
we najyaga nzangamuka ntekerezamo inzara, none ubu ndi kurono avuga iki? Yego. Avuga ngo hari umutware w'abasirikari. Yego. Yari afite umugaragu we akunda cyane wo kurwaye gupfa. Yarwaye yenda kugira gute? Yenda gupfa. We yumvise inkuru ya Yesu amutumaho abakuru b'Abayuda kumwinginga ngo aze gukiza umugaragu we. Urabyumva? Aha hari inde? Uti hari Yesu. Umurimo wa Yesu ntabwo akiri ku isi, ariko yasize intumwa ari twebwe, ari vivante, ari revelation, ari andi matorero. Ni ukuvuga iki rero? Yesu ari muri aya matorero, ari mu bakozi b'Imana abo yahamagaye. Bishatse kuvuga iki rero? Wowe weshyigikira umukozi w'Imana uwo ari we wese uhagarariye itorero cyangwa uhagarariye, wavuze ngo nimuze mushyigikire kubera umurimo w'iki? Nta dayimoni birimo, nta kwifuza kurimo, nta tekinike irimo. Ni ihame ry'iki cya Bibiliya. Ndababwira ngo nongere masubiremo, ntabwo Yesu akiri ku isi, ariko afite intumwa, kuko yavuze ati muzavuga, yatumye intumwa arazibwira, muzabwiriza i Yerusalemu, mubwirize no ku isi hose. Noneho muri Luka 8 hirya turaza kuhasoma ngo Yesu ava ahantu sinzi aho yajyaga, ari hamwe n'abagore, Mariya Mukakuzi, Mariya Magadalena, Mariya Mukakuzi igisonga cya Herode, Mariya n'abandi bagore benshi babafashishaga ibyabo. Yesu yatuburaga imigati, agatubura ifi, agahaza abagabo 5,000. Burya ngo kandi utabaremo abagore n'abaki, wimenye yuko iyo utabaza umugore, hari abagore bagira peti kurusha abagabo, hari n'abagabo bagira, ariko kugaburira abagabo 5,000 byonyine gusa fatira abagabo 1,000 abagabo 5,000 batarwaye amibe. Girucha abagabo 5,000 batarwaye amibe barakurira se ko barya? Kuvuga ngo barahaze bagasagura intonga z'ibijumba kandi batabariyemo n'abaki. Yesu yaraze kugabura, ariko icyangombwa cyo shaka kukubwira, yari abishoboye kwitubura, ariko mwivuga butumwa yari afite abagore bamufashishaga. Bivuze iki? Ugomba gushyigikira, niba uyu munsi uja ugomba gushyigikira umurimo w'iki. Niba revelation pastor Butare yahamagate mugire mugomba ko, reka mabwira uyu mugabo, uyu musirikare, uyu mukuru w'abasirikare yari afite ikibazo. Nubwo yari mukuru w'abasirikare ariko yari afite igice, ariko akaba yarigeze gukora akantu gashya, akaba yarubatse intuza y'Abayuda, isinagogi y'Abayuda yari yarayubatse. Nawe ubimubwiye kubera gusa yari umusinzi icyo yarari, ariko icyo ari cyose ntiyari umukirisi. Aza kugira ikibazo, agize ikibazo ashaka kugishyira Yesu. Bagiye kivuga batyo, Yesu atangira kwicisha hirya no hino, bageze bati turakwinginze. Abayuda baragenda bati turakwinginze, iyi sinagogi twebwe. Uyu mugabo ni wagize ate? Afite uruki uturwibutso, afite urwibutso ko yubaka isinagogi y'Abayuda. Birakwisoma hepfo twumve. Nabo basanze Yesu baramuhendahenda bati, bagira bati reka nkubwire, hari icyo ushobora gukora aha ngaha muri ifa. Reka ngo ubuhamye, vuga utubuhamye mu minota mikeya. Hari umudamu abi Kigali, yari yaratanye nawe mbese munababwiraga imwe nigeze kubabwira ejo, nababwiye umwuka wishyuza ibintu bingahe? Nababwiye 3. Nababwiye kwishyuzwa iterambere, kuko burya iterambere abantu bubaka amazu bagapfa i Kigali wenda keretse bati yazize iki, bati yari yujuje inzara apfa. Yazize se cyati yarwaye stroke,
abandi batikubise hasi muri dushe, abandi batiyazize iki n'iki, kubera ko uteye imbere iwanyu batarateye imbere, nyamara utabanzwe utanaterekereye, bagapfa makuza afite inzu mw'abana yaherekwa. Uwitwa Murekezi twajyanye Isiraheli najyaga mu 2008. Murekezi n'umunyenyanza iwacu naramubwirije, arangije amaze kuzuza inzu hari hafi ya Centenary House. Centenary House urahazi? Hariya hafi inzu ya etaje nibaresha arapfa, arwara umutima bamujyana kwa muganga, agira ate umutima po ageze kwa muganga, hari umugabo waparitse arapfa, nuko bapfa. Gista wuzuza inzu utabanza muri mu masengesho mu Gatolika cyangwa mu Mupolisi cyangwa mu Murokore, dayimoni yitwa kwishyuza igira ite. Uwo mwuka Imana yaramubwiye ngo ari umwuka wishyuza. Icyakabiri nababwiye ko wishyuza ingo. Izi ngo zo mu Rwanda abantu batanu n'ubu ngubu hari abaranga bavuga icyama jewe ndashaka turi muri detail yo gutana. Uratana n'iki? Urapfa iki n'umugabo? Uzashaka sate urapfa iki n'umugore? Ari Yesu ashimwe. Wa gatatu nababwiye ko ari umwuka no kurama. Ugeze imyaka runaka, hari imyaka runaka iwanyu ntarengwa muriho murimo murakira, ariko reka mubwire uwo mudamu atanga n'umugabo babyaranye abana batanu, ngaba yari umusirikare. Uwo mudamu mwiza uvuga igifaransa gusa, wavuye Igoma, mwiza gusa ufite amashuri uvuga igifaransa, umugabo akamukubita mu gitondo ku manywa na nimugoroba nk'umuhimiti. Umugore arahamuka arangije umugabo aramutanigendera n'ubwana bungahe gira utyo turwibutso. Umugore ararubabara, arakodesha inzu 250, arakora muri Rwanda Motoro, nta gashahara, arampamaga, ariko akaba arigeze kwigurira akabanza ka miliyoni 1,100,000 ngira ngo akabanza gato, urumva ka miliyoni kari gato. Akajya amamagara bukeye ndimo mbwiriza muri Women hahandi nyambabwira Kimihuru, ndamubwira nti ngwino wa mugore wa Shatani ashaka kukwica. Ararira, Imana nambwita nutamusengera arapfa vuba, kuko agahinda yari afite kari kumwica. Burya kenshi gahinda rugo gatepforopa ikigwara utakira. Ndamusengera, yageza saa 8 z'ijoro namenye ko mfite n'umudamu ati mfite susi sa gahinda na ndamusengera, isusi irakira, ikivuguti iki hari icyo yakoze. Noneho hakaba harimo fundraising ku itorero bashaka kugura ikibanza. Burya umuntu Imana izakiza akora ibintu bitajya bibaho. Yarambwiraga ngo afite ikibazo mwibere cyangwa munsi y'urugutyo, mwibere ibyo ari byo byose. Kandi none aranyerwa arambwira ati pastor, ati mfite ubwoba, mfite agahinda, mfite susi. Icya kabiri, data yishwe n'iki kirwara, sogokuru yishwe ni masenge n'ikibazo na mama n'ikibazo. Ikirwara kimwe nicyo dayimoni yari yarabibye mu muryango y'iwabo. Ndashaka kubabwira rero, haleluya, amina, mujye mumenya ibyo wenda nibyo sibyo naje kwigisha. Musenge igihe barimo batangisha hari fundraising nk'iyi, uti nk'iyi, arahaguruka atanga miliyoni adashobora kwishyuza 250 ingahe 50. Ndasenga none arakomeza ararwara, arayatanga, arayishyura, arayagurisha, agurisha ikibanza miliyoni, arayitanga agira ngo asigaranye yo kwishyura 200 ntiyuzuye, kuko yambwiye ko ayigurishije 1,200,000. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, none arampamagara ati meze nabi pastor, ati nagiye kukandi akazi karambabaje, noneho meze nabi. Yagiraga uriya mugore afite agahinda sindakabona. Ndagenda hari ku mugoroba saa 2 nipfukama, arapfukama, nifata ku ibere ryawe. Ntabwo ngenda afata amabere y'abadamu. Urabizi hari n'abahanuzi bafata ku mabere y'abakiri. Muratinyuka, haleluya, amina. Hari abarifataga bagasana ya mpyisi ngo umurizo w'inkima wayikuye mu mazi kiruki, yashizemo akariziti zamuka bihehe, impyisi maze kugera hejuru ati kutandekura, ati ninkonjoroka ndagukonjorokana. Nawe wafata ugafatira kimwe. Yesu ashimwe. Ariko hari n'abavuga, hari n'abasenga kunda yari yayo mubira
hari n'abakora ngo deliverance yo ku munwa no ku nda wese, haleluya. Ngo ni deliverance niba barayigukorera umbabarire. Yesu ashimwe. Ndavuga afata kwirera, afata kwire, mfata intoke, ndavuga ngo vuga ngo mana ya Abraham mu izina rya Yesu wibuke, ngo wibuke igihe nagukoraga miliyoni natanze, nta yandi mfite, none nanjye nyize haleluya. Sinijya mvuga toka ndasoza, tutarasoza maze gusoza ndagenda kirutyo, ndababwira burya Imana yurira ku kintu ukoze. Ibi ngibi ati umukora umurimo w'Imana niho umugisha uva cyangwa udatera ibintu bibi. Ndangije ndigendera hakigiye umugore sinzi kuri Imana amuhindura. Imana irambwira yaramumpaye ngo agiye kujya mu kazi katari kaba. Umugore arakira, umugore aguriza, umugore afite imodoka sidahibona ejo bundi yayimuhayemo, umugore ameze neza, abana barakuze ngo arashaka no gushaka, nta n'amategeko abihana. Haleluya. Namubagiye ya misonga yagiye, usinzi igihe yagendeye ngo ariko ngira ngo yagiye bwa bundi kurujya kubera icyo yagize ate ndashoboje kirujya. Twaje mu gukorera ikintu cyangombwa kirahagawe. Ijambo ry'Imana rirahanga mu gice cya 8 hasomye akanya gatoya ndashoje. Yesu yatabaga 5,000 bakarya, n'abadamu batabariwemo, ariko yari afite abagore bakoraga. Reka nkubwire ndi moso, nta mukristo usibye no kuba umukristo, nta muntu ugira ubuntu buke Imana igirira neza. Ndabivuze imyaka 65 na 35 y'agakiza. Nta muntu ugira umutima muke wo kudatanga, ujya agira ate, ujya hirwa muri uru rugendo. Imana irakwihorera ariko ukazajya no mu ijuru cyangwa nturarisimbiza iby'ijuru. Nanjye ndi hano ndariteze. Haleluya. Imana ya Abraham burya muntu umwazo mu gihe cy'intumwa, mu gihe cy'ububyutse bw'intumwa, ntabwo bakoraga iki, bagiraga ibyabo, barabigurishaga bakaza ku birenge by'intumwa, amazu bakagurisha. Wibukana niya na Safira bahuje inama arabi ngo umugore n'umugabo barabizira. Uzi guhuza umugore n'umugabo ubuntu buke? Ngaho soma ndashoje. Ngwira wa mukozi w'Imana w'umuhungu ari hehe? Banzu soma mu gice cya 8 muri we. Ndashoje. Soma mu gice cya 8 yego. Hanyuma ajya mu mudugudu Ngwira umuhungu yigisha, avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Yego. Yego.